Akarere ka Nyaruguru kahize kurandura ibibazo byugarije imibereho myiza y'abaturage. Buri mwaka intambwe iterwa igaragaza urugero rw'ibishoboka mu kubigeraho. Uyu mwaka wa 2022-2023 hakozwe byinshi. Umwihariko wo kubigeraho ubaguha umuturage umwanya wo kubigiramo uruhare rutaziguye. Mpereye kwa radafite aho baba, uyu mwaka abantu 64 barubakiwe batura heza habereye umunyarwanda. Ubuhamya bwabo burivugira. Bati ikibanza na leta inyoherereje amafaranga 2,250. Ubwo mba mbonyuma ishyamba ahantu hirya hariya umudama ishyamba ruti n'40,000. Ndabarahuye ntenda ubwo kubitwaza nanone mbitwarishije 50,000. Ya matungo rero babarubatse babareta impaye amabati isakaro yakugira amahoro mukagira impundu impande zombi yanjye mutashye iyi ngoro yanjye Bikira Mariya yampaye afatanyije na Kagame n'abayobozi Imana ijye ibagenda imbere n'inyuma. Kuvugurura amazu atameze neza hagamije gufasha abayatuyemo ngo babe heza nabyo byarakozwe, maze hagendewe ku mibare yatanzwe muri buri murenge. Uyu mwaka hasanwa amazu 983 ashyirwa ku rwego rwiza. Ibi byose byakozwe abaturage babigizemo uruhare rutaziguye. Abari batuye mu manegeka bafashwe kuyavamo binyuze mu bukangurambaga bw'umuryango ku wundi. Imiryango 38 yarimuwe ivanwa hashobora kwashyira mu kaga ishyirwa haboneye hegereye ibikorwa remezo nkenerwa mu buzima. Kwimakaza isuku n'isukura nabyo byahawe agaciro, maze imiryango 48 yagaragajwe idafite ubwiherero yarubakiwe ubwiherero bwiza bibafasha kunoza isuku mu ngo zabo. Uretse abadafite ubwiherero namba n'abafite ubutameze neza barafashijwe, ubwiherero bwabo burasanwa, byose bikorwa n'abaturage ubwabo. Uyu mwaka hasanwe ubwiherero 2,370. Kurwanya imirire mibi akarere ka Nyaruguru kabigize intego idakuka. Ahakozwe byinshi bigamije kwimakaza imirire myiza birimo kubaka imirima y'igikoni, gutera ibiti bitatu by'imbuto kuri buri rugo n'ibindi. Ako gashya ka kabiri rero muraza gusangamo abana bafite umwaka n'igice batoya, abo ngabo nabo ababyeyi babo twigisha, ariko tubana umunsi ku wundi kugira ngo noneho nibagira imyaka ibiri ntituzajye gushakisha abana hirya tuzinjiza mu irerero. Ako gashya niko kameze kitwa ntangire kare ntahura n'ibibazo. Ako gashya katera imbere mwana rero ni ijisho ridahuga rirebera umwana kuva atangiye mu irerero. Ibi byafashe kurwanya imirire mibi ku bana bari munsi y'imyaka 5, maze abana bagapimwa bihoraho ngo harebwe niba imikurire yabo imeze neza. Ikintu bitumariye ni uko nyine tujo umwana aba ubona nyina kumuzana hano ko nuze ku kigo ngirango nzima ari ngombwa na nyukono nyine umwana wanjye namwitaho kugira ngo akure neza. Kubana n'amatungo mu nzu imwe bibaye amateka mu karere ka Nyaruguru. Imiryango 715 yabaruwe yubakiye ibiraro byiza, maze amatungo avanwa mu nzu atanga ifumbire ba nyirayo bareza. Ibikorwa byo guhangana n'ingorabahizi zugarije imibereho myiza y'abaturage byanageze no guhangana n'inda ziterwa abangavu mu karere ka Nyaruguru. Aha hakozwe ubukangurambaga bwo kubirwanya, ariko kandi abatewe inda bakiri bato bafashwa gusubira mu mashuri, abize imyuga bamwe bahabwa ibikoresho bihangira imirimo. Abana bata amashuri nabo bafashijwe kuyasubiramo, maze uburezi kuri bose bwimakazwa neza mu karere ka Nyaruguru. Dufite agashya kacu kitwa dukeburane. Abanyeshuri muri rusange twebwe dufite uburyo tugakoresha iyo turimo tuvuga, harimo imidugudu hakabamo n'amasibo. Agashya kacu rero ni ukuvuga ngo mu mudugudu iyo turimo tureba abasibye muri buri mudugudu turagenda tukavuga tuti hasibye abanaba, noneho mudugudu utwaye uyoboye uwo mudugudu akaba ari we noneho agenda akegera abamutwara sibo akababaza ati se hasibye aba banyeshuri, hasibye abanyeshuri abahe cyangwa se hasibye bande. Noneho iyo tumaze kumenya rero ngo hasibye abanyeshuri abanaba, turagenda noneho tukegerana twebwe ubwacu nka abagize wa mudugudu yaba mutwara sibo ndetse baba yaba na mudugudu n'abaturage bakeya twagiye tugatoramo. Noneho tukagenda tukegera wa mwana wasibye tukamubaza tuti ese wasibijwe n'iki, muri bwa buryo nyine bwo kumukebura kugira ngo agashya kacu gakomeze gusugira, kandi mu by'ukuri agashya kacu kanabashe kuba kambere nk'uko n'ubundi kabaye akambere. Twari dufite ibibazo bigera muri bitatu.
twifuzaga kurandura burundu ku kigo cyacu cya Groupe Scolaire Muganza. Icya mbere hari ikibazo cy'abana baza ku ishuri bakererewe. Ikibazo cya kabiri cyari gihari nanone ku bana, hari abana bazaga ku ishuri batiga basiba uko bishakiye. Hanyuma ikibazo cya gatatu, hari abana bavaga mu ishuri. Rero bihimba gashya kitwa dukeburane, turangije dushyiraho tugaha icyivugo kigira kiti ngo dukeburane, njyewe nawe dufatanije twagera kuri. Aho dukeburane imaze kugerera mu kigo ndetse n'ibigo biyikikije, kuko twifuza kuyigeza hose n'abandi bayobozi b'ibigo duturanye twagiye tubibaganiriza. Ikigo cyacu twaratsinze, aho twari dufite abana 113 biga mu mwaka wa gatandatu, hari hatsi twari twatsinze kuri 91%. Ubu ngubu muri uyu mwaka wa 2022 twatsinze 100%, bigaragara ko nta mwana n'umwe wigeze utsinda. Mu kugera kuri iyi mihigo, Akarere ka Nyaruguru kifashishije ubudasa buzwi nk'udushya, ahanini twahanzwe n'abaturage ubwabo. Utudushya muri uyu mwaka w'imihigo, Akarere ka Nyaruguru kaje ku isonga maze gahembwa 5,000,000 na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ishima uruhare udushya rw'Akarere ka Nyaruguru twagize mu guteza imbere abaturage no guhangana n'ingorabahizi zugarije imibereho myiza y'abaturage. Hari udushya twakoresheje innovation, aho abaturage bishakamo ibisubizo, homegrown solution. Muri ibyo rero twavugamo agashya ka dukeburane kakorewe mu murenge wa Muganza, mu kigo cy'ishuri cya GS Muganza, aho abana bagize uruhare mu kigo cy'ishuri cyo gushaka uko bakemura ibibazo biri hagati yabo, hakabaho ibikemurwa n'ishuri, ibikemurwa na sosiyete, ibikemurwa n'ababyeyi. Hari n'akandi ka rugo rwanjye wisigara inyuma, aho abaturage bakora amarushanwa yo gukemura ibyo bibazo, cyane cyane mu rwego rw'isuku. Ariko si isuku gusa, hariho n'ibindi bibazo nk'uko twagiye tubivuga biri muri component za human security issues, aho abaturage barushanwa kugira ngo buri wese abone ko yabihagurukiye, yabigizemo uruhare mu kubikemura. Aka gashya nako kaba karahembwe ku rwego rw'igihugu. Harimo rero n'akandi gashya kitwa Mfasha Ngufashe ko murenge wa Ngera mu kagari ka Nyanza. Ahangaha bimeze nk'icyo twitaga ubudehe. Kera abaturage bahanaga imiganda yo gukemura ibibazo, abaturage rero nabo baracyafite uwo muco wo kwikemura ibibazo binyuze mu guhana imiganda, bigaterwa n'ikibazo ufite. Waba ufite inzu idakurungiye, waba nta n'inzu ufite bakakubakira, haba ari mu byago haba ari mu byiza. Ibi ngibi najyana no kuba abaturage babara neza, bakirinda amakimbirane kuko baba bashaka ko nta n'umwe usigara inyuma. Hari akandi gashya ko mu rwego rwo kurwanya imirire mibi, aho abaturage mu irerero bishatsemo agashya kugira ngo irerero rigire sustainability, bishatsemo ibisubizo ku bo bishatsemo ibisubizo ku buryo n'ababyeyi batwite baza muri iryo rerero bakiga, kugira ngo batangire gutoza abana hakiri kare kandi nayo mabwiriza ariko babikora neza. Agashya kitwa Rinda Intenge Intango y'Ejo. Ibi bivuze ko intenge ubundi bigereranywa na ni ruyuzi rweraho agacuma, ariko ako gacuma kaba kakiri gatoya ariko kakazavamo igicuma kinini. Iyo ntenge rero igereranywa n'abo bana bakiri batoya kuba bazahindukamo intango y'ejo, nirwo Rwanda rw'ejo, nibo ababyeyi b'ejo. Kubangiza hakiri kare uba wangije igihugu cyose, kandi tuzi ko kwita ku burere bw'umwana w'umukobwa burereye igihugu. Agashya kazwi nka Musanzu wanjye iterambere ry'igihugu cyanjye, n'akandi kazwi nka Si ngombwa ingengo y'imari, ni udushya twafashije muri iyi mihigo, aho buri wese yasabwaga gukora ibyo ashoboye muri iyi mihigo bidasabye ingengo y'imari. Aha hifashishijwe imiganda, ubukangurambaga ku miryango n'ibindi, maze hakurungirwa amazu, hubaka ubwiherero, hakorwa ubukangurambaga bwo kurwanya amavunja, harwanywa inda zitateganyijwe, byose bitagombeye ingengo y'imari, ahubwo buri wese ashyizeho umusanzu we kugira ngo igihugu cye gitere imbere. Agashya kazwi nka Rugo Rwanjye Ntusigare Inyuma ni agashya kafashije aho buri wese areba urugo rwe agakemura ibibazo birimo kugira ngo rugere ku rwego rwiza rushimwa n'Akarere ka Nyaruguru. Ibi nabyo byafashwe cyane mu kurandura ibibazo byugarije imibereho myiza y'abaturage. Uretse kandi ubufatanye bw'abaturage n'Akarere ka Nyaruguru,
akarere ka Nyaruguru kanafashijwe n'abafatanyabikorwa banyuranye bagiye bagira uruhare rukomeye mu kurandura ibibazo byugarije imibereho myiza y'abaturage. Aha twavuga nka Caritas Gikongoro yatanze ibiti by'imbuto kugira ngo bihabwe abaturage. Umufatanyabikorwa nka YWCA wagiye ufasha mu marerero kugira ngo harwanwe igwingira ku bana n'imirire mibi ku bana bari munsi y'imyaka 5. Twavuga umufatanyabikorwa nka Plan Rwanda ufatanya n'akarere ka Nyaruguru mu bikorwa binyuranye byo kurandura ingorabahizi zugarije imibereho myiza y'abaturage. Compassion International n'abandi benshi bagize uruhare. Aba bose bagize uruhare muri ibi bikorwa byo kurwanya ibibazo byugarije imibereho myiza y'abaturage mu karere ka Nyaruguru. Akarere ka Nyaruguru kaheze ko katazasinzira mu gihe cyose kigaragara ibibazo byugarije imibereho myiza y'abaturage. Imbaraga zizashyirwamo haba akarere ku giti cyako ndetse n'abafatanyabikorwa banyuranye bagafasha muri ibi bikorwa kugira ngo ibibazo byugarije imibereho myiza y'abaturage biranduranwe n'imizi mu karere ka Nyaruguru.